Kera habayeho umugabo wakitwa Nyamutegera Akazaza Ejo. Yari umutunzi rwose, akaba ariko n'umugiraneza, nanone akaba umuntu mwiza cyane rwose. Umunsi umwe rero aragira mu ishyamba rya kure cyane, inka zikutse, ahura n'inzoka. Iramubwira iti: "Nyamutegera Akazaza Ejo, ko nshonje, wampaye akanyana nkagotomera ku maraso, ko ntakica? Iyo neza nzayikwishyura." Nyamutegera Akazaza Ejo ati: "Ngaho genda usibe kukica." Inzoka irishima iti: "Nzabikwitura." Nyamutegera Akazaza Ejo ageze imbere, ahura n'umuyaga uhuha. Uramusaba uti: "Waretse nkahuha inka zawe, nkitoza guhuha iyi neza ko waba ungiriye nazayikwitura?" Nyamutegera Akazaza Ejo yumva ntacyo bitwaye. Umuyaga urangije guhuha uragenda, urashima cyane. Akomeje imbere, ahura n'inkuba. Irakubita, isaba Nyamutegera Akazaza Ejo kumuha akamasa, ikagakubita iti: "Iyi neza nzayikwishyura, ineza wangiriye." Yewe, Nyamutegera Akazaza Ejo yumva niyo yashaka zose yazikubita itanamusabye akamasa kamwe gusa, yumva ni ubusa. Aremera, iragakubita, irishima iti: "Iyi neza nzayibitura." Gato yigiye imbere, abona inyaga iti: "Nyamutegera Akazaza Ejo, wampaye ubutaka nkiyubakira umwobo w'abana banjye, ko nazakwitura ineza ungiriye?" Nyamutegera Akazaza Ejo ati: "Yewe, ahajya umwobo ntako hangana, genda wiyubakire rwose." Ageze imbere gato, ahura n'ifuku iti: "Ngewe nikundira inkuru, ncira umugani." Nyamutegera Akazaza Ejo arabikora ati: "Ntawamenya ejo icyo haduhishiye." Haciyeho igihe, Nyamutegera Akazaza Ejo ararwara, arapfa, asiga umwana w'umuhungu. Umuhungu we amaze gukura, abenguka umukobwa mwiza cyane. Ni ukabwira inshuti ze zose ati: "Nimugende munsabire uriya mukobwa nabengutse." Abasaza bagezeyo, bumva umukobwa umuhungu wa Nyamutegera Akazaza Ejo atazamushobora. Mwene Nyamutegera Akazaza Ejo ababajije bati: "Mwana wacu, isi yari umuntu mwiza kuri twe, ariko ntako tutagize, ariko badutegetse ibikomeye pe, birenze ubushobozi bwacu." Nuko mwene Nyamutegera Akazaza Ejo afata inzira, ajya iwabo wa wa mukobwa yakunze. Arababwira ati: "Niteguye gukora icyo mushaka cyose mukampa umugore wanjye." Nuko ise w'umukobwa ati: "Ndaguha umukobwa wanjye nibyo, ariko rero mfite imirimo, numara kuyikora ndaba mbonye ko ushoboye, nzaguha umukobwa wanjye. Icya mbere, genda unzanire imyasi 6 y'urutare, ntuzayihambirize imigozi iyo ari yo yose. Icya kabiri, mfite umurima wa hegitari 20, ndashaka ko unkuriramo ibyatsi birimo." Nuko agiye kureba umurima, ararira ati: "Uyu murimo sinawubasha, mba ndoga Nyamutegera Akazaza Ejo." Umuyaga ngo umwumve uti: "Ni wowe mwene Nyamutegera Akazaza Ejo w'ibindi n'ibindi za muyaga?" Uti: "So yangiriye neza." Utaka ni akantu gato, urahuha ukuramo ibyatsi. Ise w'umukobwa ahageze arumirwa ati: "Ubigenje ute ko mbona utarushye?" Arumirwa. Ise w'umukobwa ati: "Ndabikunze, igenda uzane imyase y'urutare." Umuhungu bamuha intorezo ngo agere ku rutare. Akubiseho intorezo biranga, yubika umutwe mu biganza ati: "Koko nakoze iki, mwene Nyamutegera Akazaza Ejo?" Inkuba ngo imwumve iti: "Ni wowe mwene Nyamutegera Akazaza Ejo?" Ati: "N'ineza yangiriye." Ati: "Buretse gato." Ikubita urutare, imuha imyase myiza, inkuba irigendera. Maze mwene Nyamutegera Akazaza Ejo noneho ati: "Mana ya data, ndatwara nte iyi myase kandi nta mugozi?" Inzoka iti: "Wikwigora, nakumenye, iso yari umuntu mwiza, none nzirikisha, nushyikayo ushyire hasi gahoro, ndizingura nigendere." Umwana abikora atyo, ise w'umukobwa n'abandi bantu babibonye batakwiye umugore rwose, nta muntu wakora nk'ibi. Ise w'umukobwa yumva ntibihagije, arababara ati: "Ejo uzaze urebe umukobwa wawe, tuzamuguha." Umwana arataha. Bukeye araza, akiri mu nzira ifuku iramubwira iti: "Ni wowe mwene Nyamutegera Akazaza Ejo?" Iti: "Reka nkubwire, numvise imigambi se w'umukobwa agufitiye, bakorogeye mu mata ntuyakoze ku munwa."